yitwa Iyaremye Manuel, afite imyaka 8. Ikibazo afite ibintu yavukanye bibyimbye ku gahanga, afite amazuru atandukanye adafatanye, akagira n'ibibari. Yarabivukanye byose niko yaje ameze. Umwana wa gatatu, umuryango rwose wabo kwa se cyangwa n'iwacu nta muntu ufite ikibazo kimeze kuriya. Mutwite nge nagiraga ikibazo cyo kuribwa mu nda, ahora ndibwa mu nda, mbese nkumva darinda zimeze nk'izindi, nkahora ndibwa cyane. Ariko kumutwita kwe nabyo nuvuga ngo nge namusamye ndi muri Onapo. kwirinda kuba nabyara ndangije ndasama, sinanamenye ko nasamye nyine, nkajya ndibwa mu nda bikanyobera, naho rinda afite. Ubwo nyine nanamwiterejeho urundi rushinge nabonezaga ari urushinge bantera, namwiterejeho rimwe nyine narasamye ntabizi. muri Onapo se umuntu ari muri Onapo birashoboka ko asama? Ngo birashoboka, n'abaganga barambwiye ngo ushobora guhura n'urushinge rumwe, ngo mu nshinge 1000 bashobora kuzamo rumwe rutari ruzima, nyine ukaba warahuye narwo ukazasama. Namaze nk'amezi 6 ndibwa mu nda, indi maze kuba nkuru cyane nibwo numvise wenda bisa nk'ibyoroshyeho gakeya. Nibwo byoroshyeho gake ngeze nk'amezi 6. No mu kumusama naribwaga mu nda cyane birenze igipimo. Nge numvaga bitashoboka ko nasama ngewe, ni nako kujya kwiteza urundi rushinge, kuko nari meze ibimenyetso by'umuntu utwite. Urumva ko nari ntuwe mbyara, nyine nari nabyaye 2, numvaga mbifite ko ngani nta hantu inda yaba yaraciye, ntabwo byashoboka. Nyine njya kwiteza urundi rushinge, mfite inda nge ntabizi. Nabonye nyine avutse ameze kuriya, nari nanarushye cyane kugira ngo umwana azahite byarangoye. Ngewe nabyakiriye vuba kuko numvaga kuba umwana asohotse nta kibazo, ibindi byose nta kibazo bimbwiye, kuko naye navunitse cyane kugira ngo yaratinze. Yavuka nyine atabasha no kuba afata ibere, yamaze n'iminsi 3 buratonga akivuka kubera kuruha. Nta kindi kibazo yavukanye usibye ko amaze kugira nk'imyaka 6 nabwo yazanye ikibazo cyo guhwera, nabura nacyo aragifite. Ukabona ibintu biramufashe, aratitiye, mbese bakambwira ngo ubwo ni inzoka. Nyine biraza bikamufata, ukabona atitije amaso n'ukuboko, ukabona ukuboko kurigira gutya bigashira bikagenda. Muganga wamumbyajeje yarambwiye ngo ibi bibaho, ntago ari garave, ngo ibi bibaho nta kibazo. Ngo nihangane bibaho, nyine abasha kwihanganisha n'umukecuru twe twajyanye mabukwe, ngo ibi bibaho nta kibazo kandi ngo biravurwa bigakira. Hashize iminsi 3 nyine turaza tuzi n'ahangaha, nyuma nkajya ngenda nyine numvishe ngo aho abazungu baje nyine badoda ibibari ngo banakuraho n'ubundi burwayi umwana yavukanye. Nagenda rero ntibamukore, nyine ntibamuvure, ntibamutera ikinya ngo babashe kumubaga. Barambwiye ngo ntago yavurwa akiri mutoya, ngo keretse amaze gukura, ngo kandi nabwo akavurirwa hanze. Byananteye n'ubukene bubi rwose ntazanakira, kuko nagendaga bibaye ngombwa niba ari itungo mu rugo narigurishije, ari inka naragurishije byose maraho, n'ihene byose, mbese nisigarira aho. Yanteye ubukene bubi cyane. Ngo njya se hashika hari abazungu badodaga ibibari, ngezeyo nabo baramureba, nta n'ikindi kintu bigeze bambwira, gusa nabonye bapfunyika ibintu bya kado barampa nditahira, nta kindi kintu bamumariye habe namba. Ubwo ndaza ndongera njya i Kanombe, naho haje y'abazungu barambwira bati ufite amafaranga yo kujya kumucisha mu cyuma Faisal. Amafaranga ndayashaka, nyine bamujyana Faisal aca mu cyuma. Nibwo bambwiraga ngo ntabwo ngo bamukora ngo akiri mutoya, ngo bamubaga abaye mukuru, ngo kandi nabwo ngo bamubagira hanze, ntabwo bamubagira mu Rwanda. Ku mazuru ngo iyo baba babasha kumutera ikinya, barambwiye ngo nyine ngo bamudoda ngo bagateraho ngo amazuru mazima. Ngo ari ku kibazo ngo ntabwo yaterwa ikinya cy'uri umwana. Mu mibyirukire ye mba ndeba ameze nk'umusazi, ahubwo mba ndeba ameze nk'umusazi mu mutwe. Ntabwo yumva, nyine kumva aransuzugura cyane. Bakambwira bati abantu bameze kuriya niko baba bateye. Barambwira bati umuntu uba umeze kuriya akabona adaforomye nk'abandi bana, bimutera n'ikibazo no kwiheba, nyine bigatuma atakumva neza. Bavugaga ko nabyaye igikoko, bakagerageza no kuza kureba. Ari uruhinja hazaga nk'abantu nka 50 ku munsi.
baje kureba igikoko nyine nabyaye.